Ninde? Mike bite? Akusema nakubwiye ngo kiko. Kiki? Mwana sishaka kongera kubona cyangwa kuvugana na telefone usurage. Nje hano turesa nyirukanye. None se genda ngo ko nashaka kongera kubona no kuvugisha. Ntabwo nzi ibintu uri kumbwira wowe. Simva hano nandi hano kujya. Turabana hano. Turabana hano. Ndi najya. Nirukanye njye kuba mu muhanda se. Kore wonyine wenda naba nsigaje. Bigomba kukureba. Umwana mwite se so wawe. Ariko ugena ubyo ko natera inda. Kahungu n'abana babiri. Unyuma yo kwirirwa umbwira ngo urankunda umbeshya umbwira bino bintu byose. Ni wowe kumbwira gutya? Emerika nkubwire. Ibibazo byose ndi kunyuramo nanjye yabyiteye. Ibi nibyo byishoboka bwanjye nifite uko na Tracy kandi gahunda zimeze neza ibintu byose biri ku murongo. Ibyo ari kwitekereza mbere yuko uza kuntereta. Sinzi uburyo waje mu. Mbere yo kuryamana nanjye wari kubitekereza ibyo ngibyo. Ubu sunyiciye ubuzima njye ninjye ubu ngenda byishimiye. Ubu ninjye yishimiye kumera gutya. Mbashirika nkubwire. Mbagusaba ikintu kimwe. Kubw'inyungu zanjye nawe. Urabona ubuzima ndimo turimo nanakubwiye rwose sheri mwiza nta bushobozi bwo kureba umwana ntawe uhari kandi nawe nuko nakazi ugira nakazi ngira waretse uwo mwana tukamukuramo cyakoze amafaranga yo kumukuramo ndayafite izina rya Yesu ndayafite ntabwo nayabura ufite amafaranga yawe yo gukuramo iyo nda ugasubira ubuzima wari urimo ariko abasore b'ibigwayi barabwira ko nanjye ngashakisha ubundi buzima sibyo please nyine reba zatwakiye pe ibintu byicanze Mayi niwe wambwira ngo dukuremo umwana yego kubw'inyungu zawe nanjye ese kuki utanyumva ubu kumfatanya tukamurera nibyo byatunanira kujya nta bushobozi mfite ubu nonaha kandi nawe urabizi urabibona kandi nawe ntabwo ku buryo umwanzuro wa nyawo twafatara gukuramo umwana yego shamfashe okay dufashanye basi nawe kandi no umva razambwira mbwira reba hano ntabwo ushaka gusura mu bwazima bwa gikobwa urimo urwo no siko utari kubyumva ubundi ibyo byawe numva ko ushaka dukuramo inda ugomba kubyumva umureranye bigutwaye iki se nta icyambere cyo ntawe nzakuramo nzamubyara nge nawe tuzamurera numva ko katari wawe wizeye katari wawe uzagenda ujya gupimisha DNA pe ninsanga atari wawe zamwirerana nta n'ikintu nzakubwira ariko ntabwo nari nzi ko ari uko nguko uzamera rwa rukundo twari dufite okay niba utabyumva ngaho mpira hano basubiye kamave ntacyo bakoze cyane rwose bye none urajya he umuryango nguyu ugiye se ubwo njya he uzabone mavuye ni njye nawe Emma please ndakwiyamye Emma ndakwiyamye sohoka naho nsohotse injira Tracy Defi umeze neza yameze neza bite Tracy nta kibazo ufite no meze neza ni ikihe kibazo ufite ko mbona ufite igihungazi umeze neza bwowe
gusa Imana ishimwe ubwo mbona umeze gutyo ntabwo nari nzi ko ari uku nguku umeze. David umeze neza pe. Imana ishimwe Tracy. Numvaga rwose wataye umutwe, numvaga wahangayitse, numvaga wahungabanye, numvaga ibintu byose by'isi wabihaze kubera ibintu numvishe. Kuri ibyo bintu byose nibura mbishimiye Imana. Kuko nsanze ugihumeka, usa nkaho nta kintu witayeho Tracy. Bazi se urimo kumera neza. Cyane meze neza. Anyway. Reka nsabe imbabazi ku bwa Mike. Inshuti yanjye. David. Reka ibyo bya Mike sitabivugeho none. Bitanyicira mu nda. It's okay Tracy, gusa wihangane ndabizera guhemukiye. Wihangane ndabizi yakoze ibyo umuntu muzima atakora. Wihangane ndabizi yuko niwe muntu nyira gukoza ibintu nka biriya mu buzima. Umubabarire. Nawe ibyo yakoze ndakeka ari ubusazi. Kuva nabimenya nanjye nataye umutwe ndahangayika. Ariko ndabizi ko kwihangana ari ibintu byawe. Wihangane. Kubwa Mike. Tracy. Kutamufata se? No. Okay. Basi reka ngusaba akantu kamwe mu buzima. Iki? Igihe urimo ukeneye umuntu kuba hafi, umuntu kwitaho, umuntu kuvugisha, please ndakwinginze reka ibintu bikore. No David. Ntabwo nshaka kugira umuntu n'umwe yiciraho umutwaro wanjye. Tracy mbabarira. Umwanya ni wo kugira ngo umuntu akwiteho. Mbabarira ibihe urimo kunyuramo ntaba ari we gusa tubinyuranemo. Ndakwinginze. David biragoye cyane. Nanjye ubwanjye byanduhije rero sinshaka Please ko hari undi Tracy muntu mbabarira. ubijyamo. Ndakwinginze. Reka uyu mwanya mbane nawe gerageza kugufasha muri ibi urimo gutambukamo. Kandi ndabizi ko nzagufasha. Fata mu kiganza Tracy. Babarira. Boss ibyo nabyo nigeze muri pe. Ntabwo nzi umuntu waba warinjiye muri biro yanjye agakuramo kashe akayitanga. Nukuri pe ubikenzure ukontrole buri kimwe cyose nabyo nigeze nkora. Nyine boss imbabare nyumve pe. Ibya byaraye byabyo byose nta ruhare na rumwe nabigizemo. Yego. Yaramamagaye turavugana mubwira ko bidashoboka uwaba warayibye rero nyuma nge ntabwo mbizi pe. Ntiyari kamera se muri biro yanyu mwakontorora mukareba uko bimeze. Yego. Sorry gatoya. Asugura umugore nyabaki. Urabona uzavamo umugore nyabaki. Nako ntabwo ndamuvamo waranshatse. Byonyine kuvuga ukavuga. Nta mbaraga nifite ahubwo niba ubushobozi wagiye kuntekera. Ahubwo ufite agasuzuguro ubundi warerewe wowe. Ahubwo mbabara niba ugiye zo kuzanira agasosi ndumva ngashaka. Nkuzanira iki? Ndumva nishaka cyane. Ngiye kwayikugurira. Basa nawe ugira. Nizere rutwaye. Kandi ushaka ipfana ndumva nta mbaraga nifitiye. Please Tracy. Ikiganza cyawe. David. Please.
ihangane basi kunsaba biragoye pe. basi fata nkubwire. Tracy, ndabizi ibihe ntabwo byoroshye, biranagoye pe, ariko nakubaye hafi muri bino bihe bibi ntabwo nazahora nawe mu bihe byiza. Mbabarira mba nawe muri bino bihe, ntabwo ari ukungora pe, ndi mu cyimbo cyawe ndakumva, kandi nanjye wabikoze, waguhemukiye ari Mike, yarambabaje. It's fine chérie, please. Mfite umutima wo kubyihanganira nk'uko ndi kubyifuza nakabikoze, cyangwa se no kwemerera umuntu ko yaza akamba hafi muri ibi bihe. Ni ukuri wari ukoze cyane, nta n'iyindi nshuti nigeze ngira nkawe yakwifuza kubana nanjye mu bihe ibyo ari byo byose. Gusa nawe ndumva nshaka kuba ndi jyenyine pe. Yeah Tracy, please. Babarira babarira, ndashaka kuba hafi muri bino bihe, sibyo? Ndashaka kuba hafi muri bino bihe. Reka basi nanjye ngaragaze icyo nshoboye muri bino bihe urimo kunyuramo, kuko ntabwo byoroshye kuba hari ibintu witegura, hari warabibwiye mu rugo, ibintu byose biri ku murongo, ku munota wa nyuma bigapfa. Please Tracy, muhe amahirwe mbane nawe kandi ngufashe. Humura pe, bizagenda neza. Sorry. Urabizi neza ko bizagenda neza. Thank you. Kandi kumwe nawe ndakomeza mbane nawe. Sinumva ko nshaka biki koko. Thank you chérie. Ariko nugukomeza basa gutesha umutwe, sibyo? Please. Yeah, thank you.
Saba. Shobora nigunyagera. Ariko ndananiwe pe. Ndananiwe cyane kabisa. Hangane. Niko. Nashyira twa tuntu twakunda ya sosiso. Wow. Thank you. You're welcome. Narenze kuri bunzanese. Ntabwo urenze kuri bunzanese sosiso. Sure. Kandi mbizi ko uyikunda. Nyine urantunguye gusa urakoze. Nzi ko wanyanze. Mbura cyankunda. Ndacyagukunda. Nsanze wisinziriye. Aho unaniwe cyane. Mba naniwe. Numva naniwe cyane. Okay. Nanjye ndananiwe. Umva nanashonje byatari. Gukorera gakiza. Icyo ushaka. Icyo cyose uri bunkorere ndacyishimira pe. Koko nzanire kantu wanda. Yego. Kuvuze ngo ibindi byose bibukore nta kibazo. Hajya gukorera ifiti y'inyumbati. Ifiti y'imyumbati. Niye. Ifiti y'imyumbati. Gukorera ifiti y'imyumbati. Ntabwo urayiryaho? Ifiti y'imyumbati. Yego, kuzwi niryoha se. Ntabwo ndayiryaho. Kanza bari gukorera ngo tugosereze n'akanyanya. Ego mani. Ntiwavuze se ngo icyo ushaka icyo ari cyo cyose. Icyo nshaka. Dushaka ibindi bitari iby'ifiti y'imyumbati. Shaka ikindi kintu. Reka nkorera umureti. Ndabizi ko ukunda cyane. Nde wikunde? Umureti. Ndabizi ko ukunda. Ko wahindutse. Kubera. Ko ndi kunkunda cyane nyine bidasanzwe wahindutse. Ariko urabizi ko n'ubundi nawukundaga na mbere yose. Basi bizakomeza. Ntuzongere kuzamo agatotsi. Nuko babaje mu tubazo nyine. Birumvikana. Ariko ndananiwe. Hangane. Cyangwa. Wow. Nizere ko ariko imirimo yose uyizi. Ego mabusha. Ndayizi rwose nzagerageza buri kimwe. Ubu koko nkubwiye ngo unyigeze iriya modoka wayoza? Oya, nk'imodoka ntabwo mbizi. Ariko ibigendanye no mu gikoni byo nzagerageza byose ndabishoboye. Ntutwara umbwiye ngo ibindi byose urabizi. Sasa rero ahangaha ndagira ngo ndi umukobwa nawe uri umukobwa ni byiza pe. Ego mama. Nabwo bwa mbere ngiye gukoresha umukozi hano. Ego. Ariko bitewe n'impamvu zigera muri 2 cyangwa 3. Ndakumva. Ndagira ngo hariya kuri gate ntazagira umuntu n'umwe ufungurira. Ego. Ntakubwiye. Mabushanze. Umuntu ntakubwiye yuko tudafitanye gahunda ubwo ngo ntazinjiriye hano. Ntago azigera yinjira rwose mabusha. Nzabikora neza. Nta muntu n'umwe uzinjira hano utampaye uburenganzira. Ikindi hano hagomba guhora isuku. Yego rwose nzabikora. Ikiko nicyo kintu nshaka ko witaho. Sinkunda kurya ibiryo birimo umwanda. Ngira isuku cyane. Niba ari uko nguko rwose urasa neza. Murakoze. Ariko icyo kintu cy'abantu baza kuri gate ndakwinginze ntihazagire umuntu n'umwe. Nta muntu n'umwe nta n'umwe aba dufitanye isano nzakubwira bafungurire ariko nta muntu n'umwe nshaka ko yinjira hano. Mabusha nzabikora rwose nzabikora kandi nzabyitaho cyane. Ntuzatume nicuza. Mabusha ntabwo uzicuza pe nzabikora neza. Ikindi harya ngo witwa Nitwa Mukamana. Mukamana nareze Mukandori. Oya ni Mukamana Mabusha.
Sheri bite? Ni sawa. Bite se? Byiza. Usimbukira. Ngiye kureba wa mugabo ndebe ko yansubiza mu kazi. Ibi ntabyo. Njye kwa muganga bareba umwana aho ageze. Okay. Sawa rero ubwo turabona. Sawa. Ntabwo tujyana? Tujyana gukora iki se ntakwijyana? Ntabwo mbwiye gahunda afite se ngiye kujyamo? Abantu bari bumva ntijyanye kwa muganga n'indi ngana gutya. Avuga ko nta mugabo ngira. Wowe se ubundi ufite umugabo? Warashatswe? Nisuriye igiki cyanjye. Sha urijyana mwana nanjye mfite gahunda zanjye. Ugomba ataba uri kunsebya koko. Ubu abantu babone ntungutse hariya ndigeye buri muntu aba ari kumwe n'umugabo we n'undi ari kumwe n'umugabo we. Ese simbwiye gahunda mfite. Ubu ndeke gahunda zanjye ngwerekeze. Ese ntabwo twabanza tugaca ko ari ibintu bidatinda. Ni abagore bangahe suzi bijyana? Sha nta n'umwe nzi wijyanye pe. Urijyana rero abo mbere uyu munsi. Sha kuri ntabwo ibyo bintu byashoboka pe. Abo mbere mu Rwanda bijyanye kwa muganga atari kumwe n'umugabo. Ubundi zo umuganga yagukorera. Natagukorera bireke. Umume kuri telefone tuvugane. Umugwe kuri telefone mubwo se akuzugumba nani zo mfite. Ubwira gahunda ngiyemo ngo nzi David ngiye kureba akazi uko bimeze niba bansubije mu kazi. Ubu akazi niko kihutirwa kuruta umwana wawe. Ayuze yubi. Uwo mwana sasitwa azitabwaho niki? Ni ibintu bigira vuba hanyuma wenda mukuza nakwiza nabona ntabwo najya kukurusha ngo nzane. Cyagura kugenzera kimiteto mwana. Wenda kugira ibyo ngiyemo Mukama! Mukama! Ese ntagomba yuko hanze kuri gate hari umuntu uri gukomanga? Ngwino hano. Jya kureba umuntu uri kuri gate urebe ibyo ashaka. Ego mabusha. Ko Darwin zino dokima yazishize hera. Mabusha. N'umusore uriwe arambwira ngo nzababwire ko abashaka yitwa David. David? Ego. Okay, genda umufungurire umubwire ko ngiye kwitegura gato hari ibyo nari ndi gukora ndaje mu kanya tubanane. Umuhereze karibu. Kandi umwakire neza. Sawa. David, hey. Hey Tracy. Bite? Ça va? Nakurusi. Ni sawa wowe se? Ça va meze neza. Kuje kunsura wantunguye noneho byagenze gute? Nagutunguye. Byaye ngombwa ko ngutungura kubera ko akazi bansabye ko nsubirayo. Hari ikibazo cyavutse ngomba kujya kubikurikirana so niyo mpamvu kandi ntabwo nari kugenda ntaje kugusezera. Ahubwo mbabareye kuba naje nyine naguteguje. Okay. Yeah.
ni ukuri merci beaucoup kuba unaje no kunsezera ni ibintu by'agaciro cyane. Yeah, it's fine. Ntabwo nzi ko biramara agahe gato kangana gutya. No way. Gusa David, Yeah. ni ukuri warakoze cyane ku minsi tumaranye nubwo ari mikeya. Wambaye hafi. Igihe nabonaga ko nta muntu uhari hafi yanjye warahabaye. Nubwo bimaze agahe gato ariko ni ukuri ndagushimira. Urakoze cyane Tracy. Ndabizi ko ibintu byose nakoraga nikoreraga kandi nari mbishyizeho umutima kubera ko ndagukunda cyane kandi mpora nifuza ko wahora useka, so niyo mpamvu. David, Yes. mu by'ukuri uri umuntu mwiza cyane kandi ugira n'umutima mwiza. Gusa ntabwo nifuza yuko ukomeza kumva ko wankunda. Njyewe nta mutima wo gukundana nkifite pe. Ndakwifuriza kukubona wubatse umuryango mwiza. Ahubwo aho ugiye uzareba uwundi mukobwa mubane kandi bizanshimisha. Sinzi niba ukoresheje ijambo ryiza ariko ubu natekereza ko twabana we already namutekereje, gusa ntabwo musaba nanjye ngo nkunde nonaha, ariko ndifuza basi ko wajya untekerezaho basi ukangira icyizere cyo kuba wankunda, basi ukampamagara ukamvugisha ukanyandikira message. David, kukuvugisha byo rwose nta kibazo, ariko kugukunda byo nta mutima mfite wo kongera gukundana. Imana yaguhaye umutima ukagira uwo ukunda, kuba hari ibyabaye, hari igihe amateka ajya ahinduka. Icyo nifuza njye ni uko wowe ujya unkorera ibyo ngibyo, umvugishe, tuvugane, nyandikire, ndabizi ko n'ubundi ibindi bizaza. Gusa byaba ari iby'agaciro gakomeye cyane n'ubundi umunsi nk'uko nanjye ngukunda, kubera ko ndagukunda cyane. David, ntacyo nzajya nkuvugisha. Isi. Ariko singusezeranyije ko nzagukunda nk'uko unkunda. Anyway, n'ibyo birahagije. Ndabizi ko n'ubundi kuganira, kuvugana, kwandikirana niho haturuka n'ubundi ibyo byose. Nongera icyo cyizere ndabizi neza ko bizakunda. It's okay. Merci beaucoup kabisa. So, ndagiye rero, nifuzaga kugusezera. Nari nzi ko nanjye turi bugirane ibihe byiza kurushaho, kubera nari nzi ko nyifite igihe ariko kubera izo gahunda z'akazi bigatuma bampamagara. Sorry for that. Ariko ibyo nabyo ubikora ukajya umvugisha nanjye bizanshimisha. Ikindi wenda nasorezaho, ndakwinginze, ndabizi kugira umutima mwiza n'uburere, ariko nujya ugira ikibazo cyangwa se utameze neza jya umbwira, nzajya ngikemura mu buryo bwose bushoboka. Ko nta kibazo. Thank you so much. Welcome. Hagwas. Ese kutishimye? No, it's okay, ndishimye. Okay. Thank you. Welcome. Okay, ngeze hanze nta kibazo. Yes. Tuze kugira urugendo rwiza. Yeah, of course. Ndabizi ko uri bunsengere.